Кафе Энерджи. Кафе Энерджи ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Кафе Энерджи yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Кафе Энерджи. Кизан чути мукунзи его Energy Radio, ууу дотеза матки, ахури хосе турагушими. Ichi ni ikiganiro cya Energy Radio, kiri no mu mujyi umwe n'intego ya Energy Radio yo kuba radio y'intarumikwa. Radio y'intarumikwa mu kubaka muntu uzuye, muntu ushoboye, muntu ushobotse, muntu ushobokanye n'abandi. Muntu uharanira gukora ibyiza kandi ku buryo buhoraho. Ikiganiro Cafe Energy kikugeraho buri munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu kuva ku isaha ya 12 n'amadakika 30 muri iki kiganiro twigira tuganira ku mateka y'ubuzima bw'abantu bafite ibikorwa by'indashyikirwa runaka bagezeho tukareba imitekerereze yabo imigirire yabo bigenzereze yabo icyatumye bava hasi bakagera ku gasongera icyatumye baba bubaribu tugaraharanira kugira ibyo duhindura tugaharanira no kugira ibyo tugundira birumvikana ibyiza Iki rero kikaba n'ikiganiro cyanyu bisobanuye ko mukigiramo uruhare mutwoherereza ubutumwa bugufi ya mukigiramo uruhare mutwandikira ku mbuga nkoranyambaga zacu reka mpere ko ubutumwa bugufi uburyo bwo kutwoherereza ubutumwa bugufi no kwifashisha nimero zacu za telefone ni 07 7 8 32 11 11 bitihise ugakoresha 07 7 3 7 2 7 9 ku mbuga nkoranyambaga navugaga wadusanga kuri Facebook page yacu ni Energy Radio 88.8 FM biri mu nyuguti nkuru wadusanga kandi kuri Twitter wajya mu ishakiro rya Twitter ukandikaho Energy 83 FM bifatanye abo nibo twebwe ikaze nanone Umugabo turi buze kuganiraho mu kiganiro Cafe Energy cyo kuri uyu munsi witwa Chadwick Boseman uyu nguyu aherutse kwitaba Imana mu myaka yavuba afite imyaka 43 bisobanuye ko yari akiri mutoya ubu buzima tubayeho burira bugacya tutazaho ejo turi kwerekeza ubu buzima tubayeho ku mugani wa yamvugo ya ubu ngubu y'abakiri batoya bagira bati nta myaka ijana nta uzaramba ariko icyo baba bashatse kuvuga ngira ngo nuko tutazi uko ejo tuzaba tumeze akaba ari niyo mpamvu mu buzima bwacu twagakwiye guharanira gusiga umurage aho gusiga umugani navugaga ko uyu mugabo ukomoka muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wari umukinnyi w'amafilme yapfuye akiri muto yakababaza benshi yari muntu ki yasize murage ke kuri iyi si nibyo turi buganireho kuko nkunda kubivuga ntago byoroshya kuvuga ubuzima bw'umuntu mu minota 30 gusa ntago byoroha kugira isomo twigira ku muntu mu minota 30 gusa ariko turebe iby'ingenzi reka nze guhera ku rupfu rwe ngende manuka uyu mugabo wazize indwara ya kanseri iyi kanseri yagiye imwibasira buke buke ituma amagara y'abatameze neza abamuzengurutse batari bazi ibibazo afite batangiye kuvuga hari n'abamutungaga gatoki bati no gukoresha ibiyobyabwenge hari abamutungaga gatoki bafite ati afite ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe hari abamuvugaga hari abamutaramiragaho hari abamuganiraga indwara ye yirinze kuyitangara isisi ibibazo bye abigira ibye abibwira gusa bamwegereye mu buryo bwa bugufi icyaje kugaragara nuko iyi kanseri yamuhitanye nyuma isi yose ikamenya indwara imujyanye hari abantu mu buzima usanga binjira mu buzima bw'abandi babaho batakaza umwanya munini mu kuganira ku bandi hari imvugo nkunda igira iti umuntu utaragendera mu nkweto ze ntukamunegura imigendereye ukabona wenda umuntu aragenda asa n'ucumbagira ntuzi niba ari urukweto ruri kumurya ukabyita amafiyeri ubwo ndashaka kuvuga ko ubona umuntu abayeho uko abayeho ukabihindura igitaramo ubwo ndashaka kuvuga kubona umuntu afite imyitwarire runaka
ukigira umucamanza w'ubuzima bwe. Ubwo ndashaka kuvuga kubona kanaka afite imigenzereze yihariye, ugatekereza ko uwo uri nta makemwa, ugatekereza ko uri agasani gasengwa. Be nabo ngabo muri iki gitondo turabanenze turabaneguye. Uyu mugabo tuganiraho Bosman yavukiye ahitwa Anderson ni muri leta ya Carolina y'Epfo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amateka y'ubuzima bwe avuga ko yatangiye gusa n'uwegera ibyo gukina amafilime, amasinema, amateatre akiri mutoya, akiri mu mashuri yisumbuye. Inzozi ze ku ikubitiro kwari ukwandika no kuyobora amafilime, ariko gato gato ngo aza kwibona yarahindutse umukinnyi wa film. Muti byagenze bite? Navugaga ko uyu mwuga asa n'uwawutangiye akiri mu mashuri yisumbuye, ubwo umwe muri bagenzi be bakinanaga umupira w'intoki wa basketball yaje kwitaba Imana arashwe. Ibi byamukozeho cyane, yifuza ko iyo nkuru y'ubuzima yayandikamo igisa n'ikinamico maze we na bagenzi be bakazayikina. Niho yahereye abona ko afite ubushobozi bwo kwandika inkuru zishobora kuvamo amateatre, zishobora kuvamo amasinema, zishobora kuvamo ibindi bitandukanye. Imyaka mike nyuma yaho inkuru yanditse yitwa Deep Azure yaje gukinwa n'abakinnyi b'ikinamico babigize umwuga, yanamuhesheje ibihembo bike bitandukanye. Mwaka 2000 yarangije icyiciro cya mbere cya kaminuza muri kaminuza yitwa Howard University. Ahangaha kandi yari yananahize ibijyanye no kuyobora amafilime. We na bagenzi be baje kubona icyitwa bourse cyangwa se scholarship yo kujya kwiga ibijyanye n'amateatre n'amasinema, bakajya kubyiga mu gihugu cy'Ubwongereza bavuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyakora cyo ngo byabasabaga ubushobozi bwegeye hejuru, ntibyabakundira. Ibi byatumye hagira uwitwa Fikali ya Rashad ubegera babaza ikibazo bafite, icyatumye bahabwa iyo bourse ntibashobashe kujya kwiga. Amaze kumenya ko ari ikibazo cy'ubukene, yegereye uwitwa Denzel Washington nawe uzwi cyane mu isi ya sinema kugira ngo afashe ababana gukusanya amafaranga yabemerera kujya kwiga. Hari kenshi na kenshi mu buzima bwacu nongere mbisuremo, nongere nshaho agakoni, nanjye ubwanjye sindagasane gasengwa. Ariko ndashaka kuvuga iki ngiki. Mpereye kuri bimwe twavugaga dutangira, gutakaza umwanya munini tuvuga ubuzima bw'abandi, tujora abandi aho gutakaza umwanya, aho gukoresha uwo mwanya dufasha abandi. Inzozi za Bosman zo guhinduka umwanditsi n'umukinnyi w'amafilime ntibyajyaga gukunda yaza kuba ataranyuze muri iriya shuri ryo mu Bwongereza. Iri shuri yari nyuzemo kubera undi muntu wamurebye we na bagenzi be akabona ko bafite ikibazo. Uyu nguyu nawe icyo kibazo ntacyo yarashoboye kugikoraho, ahubwo yegereye abandi bo mu nshuti ze babasha kumufasha gukemura icyo kibazo abo bana bari bafite. Muri iki gitondo wowe uduteze amatwi, ndakwifuriza ko yaba njyewe, yaba wowe, yaba kanaka, twagira uruhare mu gutuma inzozi za bagenzi bacu zihinduka impamo, aho kugira uruhare mu gutuma umunsi wa bagenzi bacu uhinduka mubi. Niko ye. Uzi kwizindura mu gitondo intangiriro z'umubyizi wawe zikaba kugutaramira ku bandi. Niko ye. Uzi kwizindura mu gitondo nawe ufite ibyawe bibazo, aho kugira ngo ubitekerezeho urebe icyo wabihinduraho, ahubwo ukagirwa kubera umwanya wo kujora ibibazo bya bagenzi bawe. Ndakwifuriza ko uteza amatwi Energy Radio uyu munsi, mu ntego wiha muri uyu munsi habamo guharanira kugira icyo ukora kugira ngo umunsi wa bagenzi bawe ugende neza. Uyu munsi uharanire kugira icyo ukora kugira ngo mugenzi wawe atere intambwe imuganisha ku kuba uwo yifuza kuba we. Mu ntangiriro z'akazi ke k'ibijyanye no gukina no kwandika amafilme, Bosman yabaga ahitwa Brooklyn. Uretse no kwandika ibyo by'amafilme, yari na mwarimu w'amateka y'abirabura mu kigo cy'amashuri. Kugira ngo abashe kugera ku nzozi ze yari abizi neza ko ari ibindi bizamusaba gukora, ari ibindi bizamusaba kugenda agerageza. Mu biganiro byacu byatambutse twigeze kugaruka ku cyitwa sacrifice cyangwa se kumenya kwigomwa.
uyu munsi hari icyo ushaka, uyu munsi hari icyo nshaka, uyu munsi hari aho wifuza kugera, hari naho kanaka yifuza kugera. Ariko kandi nanone rimwe na rimwe ugasanga umuntu atereye agati mu ryinyo akirengagiza kugira ibyo akora kugira ngo agire aho avagire naho agera. Hari ubwo wenda ufite akazi, hari ubwo ukorera abandi, ariko uwo nguwo ukorera hari ubwo azifuza kukongeza, ubundi yareba imbaraga n'umuhate ushyira mu kazi kawe akabona biraciriritse nawe akituriza agaterera agati mu ryinyo. Ushobora no gusanga wikorera. Reka nsuze wenda abantu bikorera, abantu bafite amabutike, abantu bafite amasalon de coiffure, harya ye niba ufite butike ukabucuruza umugati ukaba utegereje gufungura butike yawe isaha ni saa tanu, ninde uri buze kurya uwo mugati? Igihe cyo kurya umugati ni mu gitondo, nyaboneka byuka, wowe uranguye wifuza kunguka. Nutemera kwigomwa ibyo bitotsi bya mu gitondo, se utekereza ko uwo mugati utari buze kukuratiraho, utari buze kuguheraho, utari buze no gutangira kwangirika ukiri mu iduka ryawe? Mu buzima kugira ngo tugere aho tugera bidusaba kwemera kwiyuha kubi. Ndakwifuriza kuri uyu munsi kwemera kwiyuha kuya, ariko ukiyuha kuya uzi icyo ushaka, ukiyuha kuya uzahugana, hato ubuzima butazakubera nka wa wundi ubona agenda akabona bigaruka, ubona bihita, ubona biza. Ntabwo dukenera ibintu bikaze cyane mu buzima kugira ngo dutangire, kugira ngo tugere aho tugomba kugera. Uyu mugabo ubundi nk'uko nabibabwiye watangiye yifuza kuba umwanditsi n'umuyobozi w'amafilme, ngo yifuje kugira ngo yige gatoya ku bijyanye no gukina filme, ariko agamije kugira ngo yisanishe n'abakinnyi azajya abayoboye. Biza kugaragara ko bifitemo impano. Mu mwaka w'2008 yarimutse ava hari Brooklyn, nababwiraga aho yahuzaga ibyo kwandika amafilme no kwigisha amateka y'abirabura, ahubwo yerekeza mu mujyi wa Los Angeles aho yahindutse umukinnyi wa filme ukabize cyane, ubizi kandi ubishoboye. Navugaga nti buri cyose kigira intangiriro yacyo. Mu mwaka w'2013 nibwo yamenyekanye cyane muri filme yitwa 42. Uyu mugabo kandi yagiye agaragara muri filime z'uruhererekane nkitwa Lincoln Heights, nkitwa Persons Unknown, nitwa All My Children. Yitwa All My Children iyo yaje no kuyirukanwamo utikagira inkuru. Chadwick Boseman tuganiraho kuri uyu munsi yari umugabo utaratinyaga kuvuga ukuri kabone n'ubwo yabona ko biri buze kumubangamira. Uyu mugabo yavuze ko imyandikire y'iyi filime yitwa All My Children ngo yasaga nkaho igaragaza irondaruhu. Abivuze ba nyiri filime bahitamo kuyimwirukanamo ndetse no kuzana undi mukinnyi wo kumusimbura. Filme nyinshi uyu mugabo yakinnyemo ahanini zagaragazaga imbaraga n'ubushobozi bw'abirabura batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nawe ubwe yavuze ko kugira ngo akazi k'umuntu kamunyure bimusaba kuba gakunda. Yavuze ko impamvu yakinaga bikamuhira mu gukina ubuzima bw'abirabura ari uko kwikubitiro yakundaga amateka y'abirabura bo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yakundaga amateka y'abirabura muri rusange. Ati ibyo ngibyo ntibingira umuntu ufite irondaruhu. Ati ibyo ngibyo ni ukwikunda no gukunda uwo ndiwe. Tukabisanisha kandi n'akazi dukora ka buri munsi. Ntibizagukundira kuba umunyamakuru mwiza niba ubikora ari kugira ngo ubone umugati. Ntibizagukundira kuba umuhinzi mwiza niba utari umuhinzi ukunda guhinga. Niba utari umworozi ukunda korora, ntago korora bizigera biguhira. Ndakwifuriza gukora gukunda ibyo ukora muri iki gitondo. Ndakwifuriza ko niba uri umucuruzi wajya gucuruza ubikunze, warangwa no kubwira abakiriya neza. Bimwe navugaga ijambo rimwe gusa mu mbaraga z'amagambo byamindi twigeze kuganiraho n'ubundi mu biganiro byacu bya Cafe Energie byatambutse, ijambo rimwe gusa ubwiye umuntu aho utagakwiye kurimubwira rishobora gutuma umunsi uhita uhinduka mubi. Utekereze ko njyewe nawe muri twebwe harimo imbaraga, harimo ubushobozi bwo gutuma umunsi w'abantu ugenda nabi cyangwa se ukagenda neza. Amahitamo ni ayanjye n'ayawe, amahitamo tuyafite mu biganza byacu. Duharanire kugira uruhare mu gutuma umunsi w'abagenzi bacu ugenda neza.
mbere yuko dushyira akadome ku kiganiro Cafe Energie cyo kuri uyu munsi njishe gato amaso mu butumwa bwanyu. Hari uyu nguyu wagize ati ishyaka waramutse ni Edit, icyo kiganiro kiradufasha cyane mu mibereho ya muri munsi. Urakoze cyane Edit. Witwa Mbonimpa Bernard ati iremera wampinduriye ubuzima, Imana izabiguhembere, ndagushimiye cyane. Mwaramukanye amahoro shyaka, ni Cecile Muryabazira ikaze mu kiganiro kitwubaka tukabindashyikirwa ku murimo ikaze, turagukurikiye muri Cafe Energie turi kumwe. Urakoze. Uyu yagize ati nitwa Claudine Shoki, ndi hano mu Kabagari turi kumwe. Urakoze bantu mu Kabagari, namwe turabasuhuje. Shyaka waramutse neza, nibyumvore Jean Baptiste Cyabingo tuguteze yombi. Urakoze. Uyu nguyu yitwa Claudine ati waramutse, Imana ikumpera amahoro, umutekano n'amafaranga, ibyo byose rwose nyagasani abimpundagazeho, ariko kandi nanjye nsabwa kugira urwanjye ruhare, sinzicara ngo ngereke akaguru ku kandi ngo maze ibyo ngibyo byizane. Urakoze cyane Claudine. Uyu nguyu yoti igitondo cyiza ku banyagashaki bose ati ni Gasore, ngira ngo ubutumwa bwari bugeneyewe Leontine, kuko nabonye hari n'indirimbo bamusabye, ariko ubwo niba atabashije kuyiguha none n'ejo n'umunsi. Abangaba nabatwandikiye ubutumwa bifashishije nimero zacu za telefone, n'ubundi wenda twaba tutashoboye guhita dusoma. Hari kandi nabatwohereje ubutumwa bifashishije page yacu ya Facebook. Muri bo harimo uyu nguyu witwa ngo yitwa Rashford Miratic, witwa Number One Patrick ati waramutse neza, ubwo ni Patrick w'Irugenga bari mu masangano y'Igifurwe. Kwigereranya n'abandi si byo bihesha agaciro cyangwa ubushobozi ku cyo ushaka kugeraho, ati Cafe Energie turayikunda. Hari uwitwa Sami aherereye Kibango ni mu karere ka Muhanga, ati mwaramutswa n'umukunzi wanyu w'akadasohoka Sami ati nanjye turi kumwe. Witwa Nziyonsenga ari Kabazungu ati Cafe Energie turayikunda, ituma dukunda umurimo. Nibyo, reka dukunda umurimo nibwo tuzagera ku byo twifuza. Kabazungu natwe turi kumwe. Urakoze. Hari n'uwitwa Camake Jean Bosco wagize ati turi kumwe cyane hano mu Kizungu mu kiganiro Cafe Energie, uzatubwire ku mugabo witwa Pierre Nkurunziza wabaye perezida w'u Burundi, ndagushimiye. Ati bwakeye Nyamagabe turi kumwe. Witwa Ndacyayisenga w'Igicumbi ati nta mpamvu yo gupfusha ubusa umwanya n'igihe twigereranya n'abandi, kuko buri wese afite urwego rwe ariho Imana yamugeneye, kuko burya abantu ntibareshye. Urakoze rwose. Witwa Lokoke ari mu Gasane ndati ndabumvira no mu Gasane ndaturi kumwe, tuba turabaye kandi turabakunda cyane. Hari n'uyu nguyu witwa Jerome byarakunze ati turi kumwe muri Cafe Energie, tuba tubateze yombi. Hari uwitwa Nizagigiye Parneti wo mu Kabagari ati nanjye turi kumwe muri Cafe Energie, ndetse na Kizimana Marte w'Ikizimyamuriro ati turi kumwe, ni Marte w'Inyamagabe ahazwi nk'Ikizimyamuriro. Mwe mwese mwadusangije ibitekerezo byanyu, mwe mwese mwatweretse ko muri kumwe natwe mu kiganiro Cafe Energie, turabashimiye. Hanyuma nk'uko natangiye mbivuga, dukwiye kunaga akajisho inyuma tukibuka ko muri twebwe harimo ubushobozi bwo gutuma umunsi w'abandi ugenda neza cyangwa se ugenda nabi, tugaharanira mu gufasha abandi kugera ku nzozi zabo aho guharanira kugira ngo tubahindure ibitaramo, tugaharanira kutabaho twigereranya n'abandi, kuko ubuzima umuntu abayeho yigereranya n'abandi buba ari ubuzima apfushije ubusa. Uba ugomba kuba we wiba uwo kanaka ari we. Ndakwibutsa ko kandi gahunda za Energie Radio zo ziri bukomeze mu kanya ku isaha y'isamo ya mukadomo n'amakuru mu Kinyarwanda mu kiganiro Cafe Energie, cyo twongere duhane isango n'ubundi ku masaha nk'aya ngaya ku munsi w'ejo ku isaha 12 n'amadakika 30. Muhahe muronke uducogocogo mugiye mutuze kubahira amahoro. Ikiganiro Cafe Energie ni ingaruka munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu, guhera isaa 12:30 kugeza isaa moya za mu gitondo. Ni kuri Energie FM 88.8 radio y'icyitegererezo. Cafe Energie.